Ariko diregiteri, abana bo muri iki kigo pe bananiye. Bane bakunaniye se gute? Bananiye. Gute noneho kandi? Iki kigo nari nzi ko gifite abana beza, bitonda, biga, bakurikirana amasomo. Byagenze ute noneho uri matiriso? Ariko hari umukobwa bajya bita rafite nyashi. Nawe usigaye uzikura nyashi noneho? Cyane, umupapa w'abana. Ah, bagukuye mu ntengere ejo vuba warabuze akazi, none utangiye kureba nyasi. Ni umupapa w'abana, ariko ahubwo mba nitwa izori z'inkoni imwe, ebyiri, ndabakubita zikarinda Cyangwa zisaza. hari akantu mutari kureba neza, hari abantu bari kunywamo n'amatabi. Bari iki kigo ubu cyatangiye kwinjiramo ibintu by'amatabi n'ibiyobyabwenge. Kanza mpamagare mwarimu example, azara agira icyo tubwira. Ihute hano sha. Muhamagara, Ihute hano. ibisobanuro. Ihute hano. Turavuga. Nyine teacher, usanze mvuga, ndimo ndavuga na directeur uyu nguyu, abana bari gusubira inyuma cyane. Na dukobwa dufite utuntu turi kwambara utujipo tutameze neza, ntabwo ari sawa. Nanjye ibyo nabibonye, harimo abantu abanyeshuri bagenda bitwara nabi, ariko ndi kubikurikirana. Animateur, ibintu hano mbona umwarimu, abana, abanyeshuri bampaye igihugu cyarampaye ngo nyirerere, musigaye muzana izo nkoni nk'abagiye kuragira inka. Kano Ite satani sha. ni ikibando. Kuko abanyeshuri ba Ariko numvishijemo akantu, umwana umunyeshuri yafata utubundi uri kumukora ku mabuno gafite nyasha. Nyine nakubwiye ko nyine aka Inama nagiye ejo bundi ku murenge murayizi, aho baba bankandira murahazi. Byagenze Okay. gute? Mwarimu, reka tugende turebe iyo tujya mu ishuri, turebe uko yigisha n'uko abanyeshuri imyitwarire baba bafite. Tugende, ariko biraramuka ntabonye Reba imyigire. Izi nkoni zabashiriyeho biriya bintu byo kwambara utujipo nge Tugende. ndabakubita induru iravuga. Tugende. Abyirengeye. Yaramutse neza. Waramutse teacher. Komera. Uri kumva neza serivisi, byagenze gute niko? Yavuye iwabo atariye. Ihangane, mu kanya naje ndi kurya. Yari asinziriye, yafashe ibitotsi. Ariko ibyo ntabwo byari buze kufasha. Ibuze turiga iki? Kwiga Ikinyarwanda ikibazo. Ikinyarwanda. Ikinyarwanda. Ni Ikinyarwanda. Reka duhamagare animateur aza kugira icyo tugira. Animateur. Reka animateur. Wagira ibyo tubwira. Mwaramutse sha. Yego, yego. Reka n'ukuntu kari kureba n'uburyo gakerewe. Ntimugashyarirwe, mujye mwitonda. Ikintu cyasimbutse ipantaro igacika ejo bundi ku kigega. None se animateur, kumbwira icyatumye nsimbuka. Twaje twakerewe kandi urabona abantu bose bakoresheje uruziga uri kubakunda. Kandi njye natoye imyanda ndiyinjira. Shadiya wowe, Shadiya wo gufunga inguni n'abahungu, ako kavuyo kawo. Nizo twe. Ariko hari igikorwa cye cyinshi turanangiye diregiteri, nako nari nibagiwe. Ibyo ni mwe mubiretse muvuge ibibazo. Diregiteri nawe nagira icyo babwira. Ibibazo. Umva ikibazo dore gite ikibazo. Abakobwa bazunguza nyashi turi kugenda. Nibyo mwirirwa. Bagenda bari muri gutya. Ariko na cyasuzu kijya cyinshi, oya, nako reka ntabwo ari Mwana nyagasani, ngo ababyeyi baba baje kureresha mu kigo cyanjye. Animateur. Niko mwana mwarimu na animateur. Yego. Ndababaza neza, ibintu ngeze hano muri kuvuga ngo bya nyashi, ngo by'abana basinzirira ku meza, iki kigo cyanjye ntikigabura, ntigiteka. Hi? Kirateka. Imikute ya amakotezo dutanga hano ngo turigisha abana, bakirirwa basinzira na saa 4 zitaragera, ahubwo mukirirwa Animateur, hari abakobwa bazanye ubahereza ibiryo bakarya bagaga, twebwe tukamisinga. Mukamisi. Animateur nyine, abakobwa Ziba. ubajyanaga ku gikoni, ntabwo ubajyana ku Ceka. gikoni. Ubajyanaga ku gikoni ariko. Ni Ibyo uko murera. Ibyo nafite discipline. Ni uko murera nyine, Discipline dore. nk'iyi nkoko neza neza, ari nk'iyi nkoko. Ejo bundi Wowe yawe imeze ute? Wowe yawe imeze ute? Urashinja mu cyacu hano. Umubitiye iki ngubwo ngubwo? Ibyo narabikubise, nabikubise, ntabwo byashira uburere ko kimeze nk'ubu ndi guseka ugiye ngo ndishimye. Ku mana yanjye none. Nagukubita uri ku Ababyeyi wacana wowe, sinzi ibyawe, haguruka se uvuwe. Akantu kajya gakunda gufunga ingwane sinzi uko kefashe. Giteri nawe. Haguruka. Haguruka se bana. Umbamagana ntabwo unyumva. Cicana, navuze ngo hano vuba. Ako Ayo maguru hano. mwajye mutwara abanyeshuri neza bano we, mwajye mutwara abo banyeshuri neza. Utuguru hano vuba. Nta babyeyi mugira, nta bana mufite. Nibyo ndi kukubwira ni. Nta bana mufite. Udakubita imbwa byorora imisega. Hano ko baje Igiti kwiga cy'umworoma kikiri gito udakubita imbwa byorora imisega. Ntabwo Niyo mpamvu mana yanjye. ukubita udakubita imbwa byorora imisega. Ayiwe ayiwe. Aho kujya kwicara muri. Cyanza haguruka. Kugenda. We nahaguruka mu kanya. Reba bya ndimo ndi kukubwira. Reba iyi jipo ahantu igeze. Uri ngiye wabaye kugira bya bindi. Reba pasu. Nyuma yo kubura akazi ukurikiranyweho kwigisha abana gukorakora kuri nyashi, abana wigisha no mu kigo cyanjye nabwo ingeso warayikomeje. Reba inyama. Nakosa. Ariko gihe giteye nawe ejo sinabonye uri kubinda wa mukuru wawe. Ah, makoro wawe. Simwigana hano. Mukuru wawe simwigana hano. Nahaguruka dore nguyu nta mifuka. Ah, akantu ushyizemo ntabwo aba ari sawa. Oya reka. Ahubwo wowe. Uri kumuvugira iki? Dore Abana ariko nyasha. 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 Twakubwiraga. Iki kigo se, iki Burya kigo muzagira umuyobozi mwese ntabyo mushoboye. N'inkoni tubishyire hasi. Ikigo se niho bagira. Wawe nawe ngwino hano wageze ngiye gutuva hano. Va hano vuba. Wajya ngo muri ba minsi wacu. Muri groupe scolaire inzara muri ba minsi ngwiki. Scolaire inzara. Iyo si ntaha. Ngo Miss Nta byo tuzana hano buri kwezi. Ba Miss Shadi. Ariko aba bakobwa nibo babijya bonyine. Abakaritasi b'abanyeshuri n'ubwo ubwarimu nahaye akazi ejo bundi nibwo bunyine. Egera hino sore. Reka ngaruke mu kigo cyanjye. Ariko ari ibintu mwavuze ngo byaba ngo wajya ngo wowe ntabwo wavuze ngo mushiki wawe wigira ubuntu none hano utangiye no kuneza abantu. Ubuntu se kuryo urafata. Rata mwereke ukuntu hano dukora. Kamwereke reka niterure umunyeshuri. Bana bamufashe dukora. No, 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 no. Waretse ibintu ari abaswera bamwitira mu kigo cyanjye. Nta n'ikindi wazira ni nyashi dore wenda gusanganyira mama wanjye gukora kuri nyashi usongere nza ushaka nzawutwara. Nawe uzazizira bya. Agiye kwica imbwa. Abami TV.